Rero iki kigore kirirwa muri Kigali cyarindagiye ngo waje ugataha. Ndataha se wanzanye, komeza urindagirane n'abo bantu, ubundi ugendana n'abantu usumba kugira ngo bigende bite, kandi byitwa ngo ufite urugo. Ngaho tugende muvuriye mburugu n'imitezo urwaye twagiye. Mugasindwa iyo mburugu n'imitezo. Kutangaye wakana, urabona nintere cyangwa urabona hari ikintu cyahindutse kuri njyewe? Ntangaje niyo taburiya wambaye, wabaye dogiteri imbahehe. Sha wakana nawe rero banza hari utayoka. Ubu ngubu njyewe ahubwo sindi dogiteri gusa, njye mvura abagore gusa n'abakobwa. Buriya uri umugabo ntago nanakuvura, wari ubizi? Nzi ko wabaye indaza abagore gusa, nunguwe no kubona hari iz'abagabo zigira abadogiteri. Kandi wacyana ubu nagushota, ubundi warezwe nande? Narezwe n'ababyeyi bandeze. Bisa nkaho nta bumenyi baguhaye. Nubwo nta burere mama yamaye, simeze nkawe babuhaye wigize indaya y'umudogiteri ngo vora abakobwa. Imana biracyagorana pe, nk'aba ngaba basigaye bamenyera. Ubu nawe nagutera urushinge rw'indogobe. Aha, wenda ubwo wasanga ndi indogobe. Muga, ko nanje kuranga tubikurikirane se akana karuma cyangwa mubikurikirane mukurikirane ibiki? Ndashaka kamvura. Mvura kuvuramo ibiki? Ariko ubundi wacyana, ubundi uri mwibarura, nkubona urenga hari hepfo. Yego umudogiteri uvura abagoresha. Kayogawe ndagukunda cyane mama uru, Kayogawe. Oh shit! Oh. Shatse nabireba n'uwo mugabo wawe ahantu yicaye. Birakureba. Ababwiza ukuri ngo murakare, menya ko washatse nabi. Kuko nababwiye ntimwabyumvishije, ntago bibareba. Agosha iyo muhagaze aha ngaho mukirwa mubwejagura, murumva umuti w'ikibazo ari uwuhe? Kuko nashatse nabi, nashatse umugabo wirindagiye. Aha, ntabivuga gukangira umusazi gusa si ubyiboneye. Ibiki mbonye, ibiki mbonye. Komeza amatiku nyine. Rero nanga n'ingegera zitajya zumva. Iyo ndi kubabwira ngo muri kumbuza guhumeka ntago mwumva. Kumvira ijeri wahagurutse aha ngaho ugataha. Gatahe munwa wangegera usanzwe untahisha se. Ndi kugutoza uko abagabo bataha. Njye ntago nshaka kurindagira nkawe. Ibintu bikomeze kugorana, reka twigende. Rero iki kigore kirirwa muri Kigali cyarindagiye ngo waje ugataha. Ndataha se wanzanye, komeza urindagirane n'abo bantu, ubundi ugendana n'abantu usumba kugira ngo bigende bite, kandi byitwa ngo ufite urugo. Ngaho tugende muvuriye mburugu n'imitezo urwaye twagiye. Oya mugasindwa iyo mburugu n'imitezo. Tugende ndagusuzuma nta kibazo. Massage.